Makuru muhe. Amakuru ni meza. Siko urankanze pe. Hasi undi wari uri mu biki? Uzi kuririmba cyane. Naririmba se numva. When I am down, I know my songs will leave. When troubles come, and my heart prudent be. Yo kirida makuru. Hano ya makuru. Ni meza cyane. None se wabaga he? Cyane kimba ndi mu rugo wowe warabuze. Yego. Hako hari amakuru ndimo kumva hanze aha ngaha. Nari narakubuze ngo nkubaze. Ibiki se tiri? Wowe na Muhigi. Uraje iwanyu brother wawe adahari. Kugira uko mwigira. Nimba biretse nukwinobera ntago nabyumva nobera. Nukuri nimba biretse uzaze nkwigishe buri kimwe cyose ushaka. Nzakikwigisha nukuri nobera. Niriwe. Ahubwo nyine ngaha. Shabayi nukuri uzaze nkwigishe. Nukuri kw'Imana rwose ufite ijwi mwiza mbega. Umuntu buriya yakureba. Teta. Kana kwa makuru. Ni meza cyane. Yego kuko wari warabuze se wari waragiye. Ndahari cyane pe ntago nabuze. Yego kurusha usigaye uri ku micyo. Cyane. Ese hari agasore kagucaho cyangwa umugabo ngo areke kukubaza akazina koko? Dore ko usigaye ukorera n'amafaranga usigaye uri umwana uhiye tu. Ahubwo shavuze ibyo bana bahiye nibuka. Ejo bundi Gitifu yafashe umwana ku ngufu. Nuko ikumana yamufashe ku ngufu yari inyuriye hariya muri quartier z'iwabo aramuhamagara amufata ku ngufu. Nuko kari gakeye nyine yagafashe ku ngufu nimba yarakurikije uburyo gakeye simbizi. Akana bo muri quartier yaraba amazi. Yego ko nawe warabyumvise se? Kubyumva gusa shabira babaye. Ehe. Ariko uko nabyumvishe ngo umwana yari ari mu nzira ari kwigendera. Ngo Gitifu nawe yari ari hariya aho aba muri ghetto ye urahazi ngo aramuhamagara arangije akajyana mu nzira agahohotera. Ariko ngo yaranakababaje cyane kuko ngo katashye karira no kugenda byakananiye. Ndetse yarakababaje. Umva Gitifu ni ukumutanga mu bayobozi babishinzwe kuko n'abagore yabafata. Umuntu utinyuka gufata abana batoya n'abagore yabafata ni ukumutanga pe. Erega baravuga ngo uhishira umurozi ejo akakumara ku bana. Ejo n'ejo wundi ashobora guhura na murumuna wawe cyangwa wanjye akaba yamukorera nka biriya yakorewe uwo mwana. Cyangwa se nawe umuhuye ntiyakurebera izuba yabigukora. Niyo mpamvu rero tugomba gukumira icyaha kitaraba. Abantu bameze nka Gitifu nabo tukabatanga raporo ku buyobozi bukuru. Leta nayo hanze hari kudushishikariza gutanga amakuru ku gihe ku bantu bafite ingeso zo gufata abana ku ngufu no kubahohotera. Tugomba gutanga amakuru ku babishinzwe. Reka ngende tugomba gukumira icyaha kitaraba. Izi nturusu nazo ni izacu. Ariko so uriya ni inkweto imaze icyo. Mugomba kuzikora neza. Ukazikorera neza ukazikonora nazo ku buryo ahantu hagomba kuba hatunganye neza. Cyane. Uyu muhanda ugomba gukorwa neza niko biri. Ku buryo rwose uzaba intangarugero mu mudugudu wacu. Ibyo ni byo rwose. Ago tekereza nka meya aje muri ya modoka ye nziza cyane akagera hano hantu n'ibi byatsi koko cyo tubizanye ukuri. Uravuga ukuri ariko. Uravuga ukuri rwose. Ariko uyu ahantu hari hararaye twari dukwiye kuhapangira umuganga. Kandi ibi byatsi bitera malariya. Umuganda sha mugira vuba sha. Wari ukenewe ibi byatsi byazadutera malariya tugasanga turarwaye. N'Imana iramwishimira. Mujye mukora mubikunze rwose. Uyu muhanda tugomba kuwukora neza rwose, umuhanda mwiza cyane. Abigisha gukora umuganda. Ariko twe turawukora. Twe turawukora umuganda. Umunsi umwe tuzabaherekeza badutumiye mu nama y'ababyeyi tubabaze niba batabatoza ibikorwa by'imirimo y'amaboko. Aha ntibajye bakura amaboko mu mufuka. Ariko igiti ngereba ahantu hose nakoze n'ubundi umuganda asanzwe nkukora. Urabona utishimye kuba uri gukorana umuganda n'ababyeyi bawe. Uyu muhanda urakenewe. Urubyiruko rugomba kudufasha mu maboko y'igihugu. Umwumva atangiye gusiga. Ngiye kuyobo. Ngerekana na buraye ndisonzeye. Ariko buriya no gufasha. Gusebanya birakenewe. Hasha uriya musaza ko afite ibiryo ubu ushaka kumusebya ngo Oya we urara. ni ukuri kose ndashonje. Tuzahagera nta kibazo. Turi imbaraga z'igihugu. Yewe sha, umva. Ngwino hano. Uyu muganda nari nkukereye rwose. Nankwakire rwose. Niko. Harya niwe bita Boni. Ariko sha, muragenda mukifata mukirwa mukaraga imisatsi, mugenda mwifashe mu mifuka gusa. Ntabwo muzi ko ari mwebwe urubyiruko tuba dukeneye. Kuki utari mu muganda hano nk'abandi? Akora ngende nditabira kwa hano nditabira pe. Ngenda kubaza ni iki cyatumye utaza mu muganda nk'abandi nk'urundi rubyiruko? Ubu ntabwo ubona ko baterana muri muganda. Uyu muhanda ntabwo gufitiye akamaro. Fata isuka hariya gira vuba, urebe wakira vuba. Kuramo ibyo bikuteri kandi mujya mugira ikinyabupfura. Gira vuba. Yewe. Ukore mani, ukore mani. Ko muri gukora nk'abari mu kiriyo bite? Mwumijwe n'iki? Ngaho mwegere hano n'abari inyuma mugaruke hano noneho tugire icyo tuvuganaho. Mbanza nkure bino byatsi mu nzira. Nabundi we waje nyuma. Aha ibyo aribyo byose rero igikorwa cy'umuganda twa dufite cyari cyo gutunganya uyu muhanda wacu muri uyu mudugudu wacu kirarangiye. Ariko ntidushoje. Nagira ngo mbabwire ko uko byagenda kose tuzakomeza mpaka uno muhanda tuwukore ube mwiza cyane. Oya nibyo rwose. Kubw'iki gikorwa rero ndumva mwakiha amashyi. Umudugudu w'icyitegererezo oye oye oye. Yes, uko se n'ubundi. Urubyiruko rwose rugomba kugira morale abantu nk'aba bakeneye. Hanyuma rero icyo nari kubabwira, mwebwe nk'urubyiruko ni mwebwe maboko y'igihugu, ni namwe tugamije kugira ngo nibura mudutize izo ngufu zanyu twubake igihugu. Ibikorwa nk'ibi ngibi ntabwo tuzabwira abasaza. Ubudasa tujya kubwira Kamacari azabishobora. Kandi niyo yanabishobora mwakagombye kuza mbere ye. Hanyuma baboni nk'aba ngaba mugomba kwisubiraho mukajya mukamenya ko ari mwebwe mukenewe mu bikorwa nk'ibi ngibi. Siko biri? Nibyo rwose muyobozi. Mwakoze rero kwitabira uyu muganda. Sibyo? Yego. Aha hanyuma rero ubwo ubutaha ntitwongera kubatumaho nizere ko tuzahurira hano. Kandi haramutse havutse n'ikindi gikorwa nabwo twababwira. Yego. Ikindi nashaka kubabwira wa muhituzi wacu. Ngira ngo murabizi ko atagihari mu mudugudu. Ngo yagiye gushaka ahandi hantu akazi. Ubu ntitukimufite, ubwo rero dukoresha uko dushoboye tubwirane mu gihe tutaratonda umuhituzi. Sawa murakoze cyane. Sawa sawa. Reka ntahe mbega umuganda wari uryoshye. Mbega. Umva Boni. So gukora koko rero tuzinduka cyane. Reka njye n'ubundi ndakora. Aburyo. Komera sha ese nsuhuza sha ko ngusanze ku muhanda niyo mpamvu. Uraho. Amakuru yawe. Buryohe niko. Najyaga numva izina Buryohe ariko uzi ko rihuye n'ukuri koko. Utambeshye buriya Buryohe ryaturutse koko riraze. Buryohe nuko nacuruzaga amandazi na capati bifite uburyohe bwinshi niyo mpamvu babinyitiriye nyine ubwo babanyise Buryohe. Ubwo si uko shaho waba uryoshya bya bintu sha. Aho yawe rwose wabyitiranye. Hanyuma ejo ko ntabwo umuganda byagenze bite? Ntabwo nabashije kuboneka. Ibyagenze bite wari uri he? Nari nagiye gucuruza. Hanyuma rero icyo ugomba kumenya, urubyiruko nirwo tuba dukeneye muri uriya muganda. None mo muragenda mubura. Turabakeneye ngo muduhariye amaboko twubake igihugu cyacu. Ubutaha rero ninongera kukubura Buryohe tuzapfa ubusa. Sawa rero ubundi se kuri hano bimeze bite? Hari umuntu nari ntegereje. Ngiye kujyana kurangura. Sawa. Imana yakuntumyeho. Ngo iki? Imana. Imana yantumye ko ugomba kuva muri ibyo byaha urimo, ukava muri ubwo busambanyi no kwaka ruswa abaturage. Ushobora kuba wayobye di. Oya, ntabwo nayobye, Imana yantumye kwa gitifu. Yeah? Niko wayobye sha. Ibi si byo navugaga, uyu we ninde? Birakureba se? Chéri, ni ibiki ko mbona muri gutongana? Biranyobeye ahubwo nababuze ibyo barya iki reka. Niko. None se afite ikihe kibazo? Tugufungurire se ukeneye ubufasha? Simfunguza, Imana yakuntumyeho. Kandi ngiye nsohoza ubutumwa Imana yantumye. What? Uzi n'ikindi? Erekeza ibirenge bireba. Subira aho wari uturutse. Ariko Imana yakuntumyeho. Ngwiki? Imana ngo yagize gute? Imana yamuntumyeho. Ariko uzi ko nta n'isoni ugira ku Imana? Ariko izo mana zanyu mbabaze, iyo mana itwitaguha isabune ngo umese ibyo byenda wambaye. Wayobye. Erekeza ibirenge bireba. Usubira aho uturutse. Umva, numvise uri kuvuga ngo ruswa, ngo gusambana. Umusomyi wo gusambanya se? Nsubiza. Imana yamuntumyeho. Imana. Ntabwo mvuga ibyo nihimbiye n'ibyo Imana iba yantumye. Ngwiki? Ariko reka nkubaze, mwarasaze cyangwa warasaze? Umva nkubwire wa mugore we, nimba uri umugore nimba uri umukobwa ntabwo ngiye mbizi. Ndakwiyamye kuzinduka ukomangira abantu baba batesha umudu bibereyemo. Ubutumwa bwanjye ndabusohoje. Bare aka kangahe aka watumutse wagiye bidutesha kandi igihe. Ngaho erekeza ibirenge bireba. Ukuntu ameze n'utubuno tubi udutafari gusa. Kiba cyanameshe se ahubwo. Shore mihorere twigendere no kwikomboye.